menye ibyo turi muri guma mu rugo abantu zibakora abrambagwa cyane eh ubwo yemezwa na guverinoma ikemezwa na bari abakozi ba leta wakoze na leta bo kuri bo n'abakozi babahuye bashatse banaguma mu rugo amezi atatu atanu atandatu bo barakomeza bagahemba ariko baragumya bagahemba igihe cyose barahembwa baradushuka rero mu gihugu bahembwa twebwe nta cyo Ambashuhuje rero abakurikira urubuga rwacu kuri Ganza abakunzi b'ishyaka ryacu PS imbera kuri ishyaka ryanyu ryacu ya rubanda Imana ishimwe uko ikomeje kuturinda namwe barinda mwibi bihe bikomeye isirimo natwe turimo ariko mbabwira nti mukomere kandi mugubwe neza aho muri hose kuba ukiriho nuko ari Imana yagusigarije kandi ishaka kugomba gukora niyo mpamvu rero ugomba kugikora wanze ukunze ugomba kukiyikorera Kaba rero mbibutsa abantu batakoze subscribe ngaho hasi. Muyikore ni sabone muri imirwe y'Igifaransa. Abayikoze nta gikorwa kabiri ahubwo icyo mugomba gukora no gutangatanga ibi biganiro byacu kubiha abandi ni ibiganiro byacu ni ibiganiro byanyu kuko iyo turi kwiga iyo turi kureba karengane tunashaka uburyo tukarwanya ugomba kubyumva byanze bikunze kugira ngo nawe ushaka uburyo aho karengane karangira. Kuba karengane ntabwo kazahoraho mu kutazahoraho rero ni nabwo buryo tugomba kurwanyamo mwumva ese rero ikiganiro intangiriro yacyo turi kuganira na Classe Aimable nibwo tuganiriye mu mwaka ariko turaganira ibintu byinshi cyane kandi by'ingirakamaro karengane kari mu COVID buryo inzego zirimo zishaka inyungu kurusha mbega ni ibintu byinshi byinshi ahubwo mwebwe mutare munazi tugiye kwicaraho mu iki kiganiro inyungu zirimo kubari bamwe ni ibintu byinshi mu gikurikira rero neza mwitonze ariko nanone hagataho ngaho hagataho mbanje kunamira umusaza zirimo abagabo Charles zirimo abagabo Charles ni umusaza nzi yaguye muri gereza ejo nabonye umuntu yandika itangazo yuko zirimo abagabo Charles yapfuye biramba bazabyandiye ku mutima bintera gahinda cyane kuko twabanye muri gereza Prido Twaza Kimironko ubona ari umuntu witonda umeze neza ndumva yari ni dogiteri yari umudogiteri gereza irimo intiti nyinshi cyane zirimo gupfira mu busa mu buryo bugize zirimo abagabo twaraganiraga akambwira karengane ke akambwira uburyo yababaye uburyo yarenganyijwe na gacaca uburyo yahangayitse rwose ukumva ari ibintu bibabaje Simbizi neza wenda niba ari byo ababizi nabo mbabwiye muzampe commentaire hano mumbwire uko bimeze uko yarambwiraga ati nge ne mu gihe cyo kwica muri 94 cy'ubwicanyi njewe nabujije abantu kwica ndababwiye nibyo bintu mukora Imana izabibabaza ariko niba uko ibyo byarabaye kurenga kw'iryo jambo umuntu wavuze nk'umuntu dogiteri zirimo abagabo urumva yari prefe wa Gisenyi ahari ukaza ukavuga ngo giye kumucira urubanza kugeza ubwo aguye muri gereza ibi bintu nagahinda kageretse ku kandi gahinda rwose ko kugomba kureba karengana abanyarwanda barimo hari nk'abanyarwanda benshi rero b'intiti twebwe twabuza ababyaza tubura abaganga bavura abana kubera bari muri gereza harimo ba Dr. Pascal ndumva abantu bamuzi CH kabahabaye muri za 94 niwe muntu usa n'uwatangije iriya kaminuza y'u Rwanda intambara ikirangira inkotanyi zikigera nuko zamukuye muri Cote d'Ivoire ziti ngwino dufashe dusubize ibintu ku murongo baraza basubize ibintu ku murongo ibintu bigenda neza kaminuza irademara CHK irakora neza ari umubyaza mwiza wo ngaho Dr. Pascal birangije bamunagamo zirimo abagabo rapfuye yarakatiye Burundu na nkurikije uko urubanza rwo nuko yarumbwiraga nuko abandi babaga baraho ngo bavuga turi musaza arengana kandi ubona witonze vraiment wikundiraga gusenga cyane ukabona ibyazirimo abagabo birababaje kandi ntawe bitababaza ni inshuti yanjye naramukunda kuko yarazakambwira ati mwana wanjye se takarengane kariho muzakarwanya kandi muzabigeraho byanze bikunze no kubasengera imana rero rwose zirimo abagabo imurebe uburyo yajyaga gusenga uburyo yisabaga imwakire rwose mubayo ubu arangije ariko ikintu kibabaje cyane no kurangiriza ubuzima bwawe mu karengane wararenganyijwe kurangiza ubuzima bwawe noneho uri mu nzu y'imbohe kuko mwabantu murenganya mwe ntago ibyo bintu mubireba kandi ngo kirya abandi cyajya kubarya ngo
ngo bake bakishaririza ngo kirya abandi bo bajya kukirya kikishaririza namwe nzi ko ibyo bintu ntawe bishimishije kuko ni byinshi hari igihe ari byo mamukwipa ariko mwifuze mwo kwifuza kurenganya ahubwo murenganura abandi basigaye barokoke mubarokore rwose aho kugira abantu bagumye bagwe mu nzu z'imbohe aho se ndabibwira abandi ko nabari hanze nabo nduzi babagize uko bishaki babafungiraho babagira gute babacura bufune na buhoro nicyo rero nicyo kigano tugiye kugirana n'uyu muvandimwe Karasira Aimable ariko mbabwira nti mukurikire neza mwitonze iki kiganiro cyacu kuko dukunda kugirana ibiganiro byiza ariko nabararikirana nababibutsa kujya mukurikira ibindi biganiro byagiye bihita kuko nabyo ni ingirakamaro kuri mwese mugubwe neza rero n'iki kiganiro cyacu ndagusuhuje cyane Prof Karasira Aimable muraho cyane muraho neza ukuri ganza ni mwizerwa Silva Perezida Pesimbera kuri ukuri ganza kandi nakwifuriza umwaka mushya muhire ndumva twaheruka kuvugana uri mu yabagabo wageze mu yabagabo nyine icyo gihe ndumva twaravugana kuri kumbwira uko bimeze ari nabyo twahitije ku rubuga ukuri ganza ubu twongeye gusa naho dutangira ni umwaka tukubaza muri mumeze mute tutavuze ibihe bya covid wenda tuzi ko muri abantu muba muri mu bibazo byinshi turabizi bibazo bagihura nabyo ari ukwirukana ku kazi kubera kuvugira rubanda ibintu byinshi muri make ubu bihagaze gute wowe yewe muri iyi minsi nta kibazo gikomeye ntabwo ndaheruka kujya kwita amaribu nk'uko wari warabyumvise yego ariko nyine ndahwisitazwe ari ikiganiro mperutse kuvuga ngo nzarekura bombe ebyiri z'indirimbo ahubwo navugaga yuko muri justice navugaga yuko ubutabera bugomba kwigaragaza icyo gihe navugaga yuko umuryango wa mukwabyigara bagomba kubona ubutabera abo kwa gasakure bakabona ubutabera abo kwa mirimo bakabona ubutabera n'abandi bagize ito bakabona ubutabera ba niyo mugabo ubwo rero umwe mu bagabo bashinzwe inzego z'umutekano yarampamagaye ko ndabizi ko bishinzwe n'ubundi twaravuganye abwira ko ibyo bintu atari byo guhera ubwo baragiye batera ubwoba producer wanjye bamubuza yuko atazongera kunyakira hagati aho n'ahantu ntuye hari imodoka buri ziba zihaparitse zicunga mu ngoma zanjye hari umuturage wanjye yakarambwira ati uritondera uriya muntu kuko ni isuku bamuhaye amafaranga iyo hari aho ugiye kujya arababwira kumva rero byari bizamurikira filime kwikanga buri gihe murajya rero mwihangane iki kiganiro ukuntu cyagiye gifatwa araho birajya bicika ariko bitari bube cyane no kubera ikibazo cya network ntitwabaje guhura Kigali twese turi muri guma mu rugo ariko kwa gutabara abaturage no gusakaza ibitekerezo byacu aho kondisiyo zose n'ubuzima bwose turimo tugomba gukora ikiganiro kirakomeje ariko nako gatoya nagira ngo mbisegureho kandi atawukwikanga baringa ruba oya birumvikana ntabwo ari ukwikanga baringa burya ngo yagukanze ntabwo ibinturo ni ku munyarwanda yavuze kandi n'uwakugiriye inama ko tuba tubareba nibwo icyo bakora cyose uburyo bihindura bayeda bafundi kugira ngo bamenye amakuru y'umuntu ubwo wakubwiye nawe ko yarabimenye kandi ni kwa kundi baba bazi ko umuntu ababayeho ariko adafite abantu ariko abantu burya baba barebera hirya cyane abantu babavugira uye rwose nibyo kandi rero ngiye nibaza n'ikintu naba nkora cyane ububa uretse kuvuga ibintu gufata mikoro nk'ivugira nta gisirikare ngira sindi umwe mu bajenerali bafite mu bajenerali b'amasitatera ubwoba sindi koroneri sindi majoro nta birumvikana ibyo bibazo urabona iyo hagukiye kuvugira abanyarwanda kuvuga ibibazo by'abantu byanze bikunze ugomba guhora nawe uri ku nkeke urumva ko niba warazamuye ikintu ko gikomeye si hari abantu babuze ubutabera ubwo butabera niba abantu barabubuze hari abantu babuze baburi burengero hari abantu benshi bari abapfuye mu buryo budasobanutse kuko kandi nta rukiko rwigeze ruvuga ruti ibyabo byagenze gutya urumva ko ni ikintu gikomeye kandi abanyarwanda twese turi guhorana tuti hakwiye ubutabera iyo ndirimbo yabateye hari indirimbo ebyiri
Focusing the Kubihugu Viviri,
birembirwa na corona icyo muri Afrika n'icyo muri Amerika mfata wo muri Tanzania turaganira n'uwo muri Afrika yee urebye kondisiyo barimo uburyo babaho uburyo leta zabo zibafata n'uburyo bafite uburenganzira baracuruza activite zirakomeza ariko nanone ukibaza uru Rwanda ruti rutari no mu bihugu nibura uvuga ko byarembejwe ureba amategeko bafata ukareba ukabona ariko bidatandukanye cyane no mu bihe byagiye bishira kuko ibihe by'inkotanyi bihora ari kimwe duhora muri extension duhora mu bibazo bimwe ukabona ahubwo iki ngiki ari ikintu bitwaje nanone bakigira nono oya ugiye kureba ntago ntago majya bakaga henge bagita gutanga gahenge ntago bakunze gutanga gahenge bo iko bakora nyine kwirirwa mu ngoba kwirirwa uhangayitse kwirirwa muri watuwasi kuba hari ibibazo kuba hari umuntu wateye ibibazo hashiri akanya kaza kari gukemurira waba uri umuturage ureba hafi utakwishyutse uyu muntu arasoje ni umucunguzi ni umutabazi ukibagiza yuko wenda n'ibyo bibazo urimo ariwe uba wabiguteye kenshi iyo nama yari akoreshwa no muri matiyavelisme mu bintu bya matiyaveli cyangwa ibyo bita kitwa 48 goals. Eh, wow. Uteza kaduvayo ukazaza mu ntambara uze uje kugatiza aho ukoreho bakishima bakishima bati twabonye umucunguzi kandi ari uburyo bwo guteza ikibazo kugira ngo uzaza bari wugikiza abantu bari bari mu bibazo cyane babyine bati uyu nguru ntako atagize niyo mpamvu uri uzasanga hari abaturage usanga bavuga ngo kanaka ngo twagombye ko yagombye kudufasha kandi mu by'ukuri baba bavuga n'ubundi biba ababireba ababizi byose ababizi urumva niba ari umuntu umenya kuri rose yiriwe ni gute wavuga ngo kanaka ngo amenye ibiyabidukiza nkaho kanaka umurusha intelligence yo kumenya ibiba aho utuye n'ahandi ho si byo se nyine niwe uyoboye izo nzego zakoze ibyo ngibyo nurangiza utakore rwose nandengere mu gutyo ni bya bindi nyine by'abanyarwanda hari abantu nabonye batera urwenya kuri niba ariko ni bya bindi ni abanyarwanda gutinyuka tugeze hahandi niho bagiye kujya batubwira tukaryama ku manywa z'ijoro ryageze kubera ati bwa bwitonzi no gukunda igihugu kw'abanyarwanda niba koko twabyita gukunda igihugu ariko nyine ugasanga abanyarwanda njye hari ikintu njya ndeba ku banyarwanda mu miterere yabo umujinya bawufite mu mitima yabo ku buryo bameze nk'amazi y'amazi ashobora guhuruduka rimwe akagenda agatwara yasuri igatwara ibintu byose ariko none abanyarwanda buriya muri kamere nanone kubera ibibazo bagiye bacamo banga violence hari bagumya kuvuga bati reka turebe uyu barihangana cyane barihangana byo ugiye kureba barihangana bati reka turebe uyu muntu udukandamije gutya ko nibura ejo yahinduka ni nka bya bindi muri bibiliya akunda kuvuga ngo Imana yaragiye ngo iraza ngo ese muyu murwa ngo nta muntu n'umwe ngo ndi kubona ngo mvobora kumvuga kugeza ubwo ati twabonyemo babiri ati mushake bandi babiri gutyo kugeza ubwo ibihe byo kugira ngo igire icyo ikoraho ngaho yagiye ibyongeza n'abanyarwanda rero niko mu miterere yabo ubona kubera ibibazo bagiye bahura nabyo si ukuvuga ko abanyarwanda uko batinya nk'uko babivuga 100% ariko ahubwo ni ukureba bati reka turebe kuko umujinya urebye abantu bafite kandi bafitiye abandi kandi buri wese ubarimo si ukuvuga ko fata nk'ubungubu urabona iriya guma mu rugo rushize twabayemo iyo umenye twabavugisha mu bayobozi b'ibanze bavuga bati reka abantu bajye gufata ndetse ko nabyo byari ugutsinda nta kintu no kwihanga yohereje no dupfukamunwa ikintu cyababaje abantu cyane udupfukamunwa twagombaga kuza mu Rwanda twagombaga kuba ari ubuntu ntitwaga ari ubundi babigira ubuntu abantu bose baratwishyurira ni nayo mpamvu uzajya kumva ngo umugira neza yaguriye abantu udupfukamunwa cyangwa yafashije abantu muri mituweli ibintu nk'ibyo rero iyo nkabona ari n'andi mahere yo kugira ngo iteka bito ko ari abantu imfashanyo ni nziza babifata kandi nibamara kuzifata babijyane mu bindi bintu wenda babijyane muri muri turisime ngo bagiye kuziha icyuho ziba icyuho basigane muri Rwandeya ibintu nk'ibyo ni ibintu byumvikana nanone
hari ikintu ugenda ureba ureba mwibibi ubona iyi contradiction iri hagati y'inama y'abaministre n'abandi bantu baza mu byemezo byabo byite ubushize wabonye inama y'ubushize y'abaministre yateranye ikavuga yuko ikavuga ko ari ukuguma mu turere abantu uko bakaguma mu turere twabo noneho umuri kwa kuguma mu karere mu gihe indi nama y'abaministre itaraterana ibuka tubona ministeri d'éducation rero ikiganiro twagiranaga n'uyu Karasira Aimable ntago kirangiye ntabwo kirangiye ikiganiro twagiranaga na professeur Niga niko bakunze kumwita benshi cyangwa se Aimable Karasira niko bavuga ati mujye munyita Aimable Karasira ikiganiro ntago kirangiye kutarangira rero abanyarwanda benshi bagiye bavuga bati kubera imirimo myinshi tuba dufite hari igihe hazaho ikiganiro kirekire bigatuma tutacyumva neza kandi cyari kiryoshye iyo ugerageza ugabanye rimwe bamwe bakanampa n'iminota batujye ugeza nk'aha ngaha byadufasha cyane kugira ngo tucyumve cyose hakaba iki kiganiro tukigabanyijemo ibice bibiri ikindi gice tukazakizana tukazakibazanira ubutaha kuko urabona hari ibibazo byinshi twaganiriyeho byinshi kandi azaza asubiza noneho mu kindi kiganiro cy'ubutaha kandi twese turi gufatanya kubishakira ibisubizo hamwe icyo turi gusaba abanyarwanda ibyo twumva abanyarwanda bakwiriye gukora kugira ngo ibi bibazo mbega birangire icyo dusaba abakandamijwe n'abakandamije byose muzabisanga mu kiganiro cy'ubutaha twagiranye n'uyu muvandimwe Karasira duciyemo igice kimwe ikindi ni uko twubahiriza ubusabe bwanyu tukaba rero tubashimiye abakurikiye ukuri kwacu tukwashimiye kandi abakunda gukurikira ibiganiro byacu ukuri ganza ibiganiro nkunda kubagezaho kandi abakoze subscribe abakoze like abakora share mujye mubishare nk'uko bigera no ku bandi twiyemeje turi kuri tere nubwo turi mu bihe bidasanzwe ariko uko ibihe bize tugomba kubibamo ubwama tugomba kururwana haba mu mvura haba mu bunyereri haba mu zuba igihe icyo ari cyo cyose mpaka tugeze hehe tugeze ku nsinzi nyayo nawe rero aho uri hose nawe munyarwanda aho uri hose haguruka niba wicaye urwane wicaye niba uhagaze urwane uhagaze ariko ntago mabwira ngo muterane amakofi ahubwo duharanire ukuri mu mahoro niba urenganye nawe rwana urugamba kugira ngo ukarenganeka kuveho wikureho icyo cyasha wikureho uwo mwanda vamo iryo vumbi ahubwo uze dukorane aho kugira ngo wirwe ucunze Karasira ngo umucungishije abo bantu bakubura nta n'ikintu ari gukubura umuyaga ayo mafaranga yamanuruye kwe abantu barwaye amavunja bababaye baburaye bagize bate bahangayitse bafite ibibazo byinshi uriye ko n'Imana itagufasha nako gukomeza ubutegetsi ari ugukomeza abaturage kubakomeza ndavuga gute ntago kubafata ngo gundire ukanyura amaraso asohoke cyangwa se amazi asohoke gukomera ku butegetsi bwawe no gukora neza kugira ngo abukorera bakwishimire kandi uzarambe igihe cyose nkaba rero nababwira nti mugubwe neza ya nimero abashaka bose twabahaye ikaze abatuganiriza hehe ni box muri benshi muri kicaro gije n'abavuga ati ntitwakomanta bega unyandikire ni box ni akamenyetso ko guteranya 255 72 reka nonge ntangire akamenyetso ko guteranya 255 72 44 1444 mugubwe neza kandi Imana ishimwe ikomeze ahabwe icyubahiro ko ikomeze kubarinda no kuturinda twese amina.